mu bintu byose no mu matungo akenshi agenda arabirabiri yego no mu nyamaswa zigenda arebye muzabirebe ku muhanda uzasanga abapolisi bakora umutekano ku muhanda ni babiri ntabwo wasanga umwe ngo bafatikanye buryo bafatikanye umwe ijisho ry'undi mbese buri muntu ari ruhanya bw'undi nenda kuza iwanyu ubaye bwa gatatu ariko mu kanwa k'abagabo babiri cyangwa batatu ijambo ryose rizahamywa ni nko kuvuga ngo iminsi nzamara iwanyu yego izaba ari iminsi mushobora kumpamiriza yego ndamutse mpavuye hakagira ugira icyo ambeshyira yego urugendo rwanjye yego naba mfite abantu bazahamya haleluya amen muri ndi jambo babiri Yesu yabikora kugira ngo umuntu kwiherera kwe kutamworohera gukora amanyanga yego kuba ari wenyine kutamworohera gukora amanyanga kubeshya kugira umutego yagwamo bagiye bahugurana bakomezanye mwabera undi ijisho taye Mariko ko umureze Mari turajyana nawe nagira ashaka undi ikintu gitangaje nababwiraga n'ukuntu uwo mwanya Paulo nibwo yashatse Silasi ariwe Sila yego akimara kabyite kumurikira cyangwa kumwiyegereza barakomezanya bari nabana bacanga hana Mariko uracara na Silasi mu minsi mike uwo Sila niwe wabaye inkomoko yo guhura na Timoteyo niwe wabaye nk'umuhuza wa Paulo na Timoteyo yego kuko Silasi ku mana yanjye nuko mvuga Imana muri ibyo byose iragira ngo na Yohani wahimbwe Mariko akomere mu murimo yego ariko rero gasanga ntabwo azakomera mu murimo akiri kumwe nande na Sawuli ariwe Paulo yego azakomera uko ahuye nande na Barnaba uzi kwintroducinga abantu nk'abo bashya. Yesu ashimwe cyane inshuti zacu inshuti za Mumuriza GB Ministries amahoro y'Imana abane namwe aho muherereye hirya no hino nukuri turabakunda kandi turabakumbuye iyo dutekereje ko tuyu munsi turi buvugane tuba twumva bitari bugeri kuko tuba twifuza yuko muri bwumve icyo umwuka w'Imana yadushyize ku mutima rero turabasuhuje kandi turabifuriza yuko mugendana natwe mudukurikire tuganire mutubaze ibibazo hanyuma natwe tubasubize. Yesu nashimwe cyane uyu munsi rero twongeye kugirirwa neza n'Imana yacu kuba duhumeka turi bazima ibyo byose n'ubuntu bw'Imana iba yatugiriye. Turi kumwe n'umushumba rero dukunda cyane mukunda cyane Pastor Zigirinshuti Michel turamushimira cyane uko ahora yitanga uko ahora akorera Imana adasiba ataruhuka yewe ngira ngo niyo yaba agimara gusinzira rya hanyuma umwuka w'Imana akamubwira ati haguruka tabara gira urya arahaguruka. Rero turamushimira cyane Pastor turakwakiriye. Amen amen. Rero uyu munsi tugiye kuganira nanone ariko mbere yuko tuganira reka tubanze dushimira iyo Mana yaduhaye kubaho yaduhaye ubuzima. Turabizi ko hari benshi basinziriye turabizi ko hari benshi barwaye turabizi ko hari benshi buri umuntu ari mu bihe bitandukanye hari abari mu nzu z'imbohe ariko turabahumurije ni muhumure ni mukomere Imana yanyu nigihunikira ninasinzira na kimwe cyakubaho itakizi ntuzigire witotomba ahubwo tuza utegereze igihe cy'Imana gutuye tukimenya rero tubatuyeho ihumuri mu byo murimo mucamo byose Imana y'amahoro ibagire neza kandi banezeze. Reka dusenga Imana. Data mwiza turagushimiye cyane turaguhimbaje uri Imana yacu urukundo dukunda mwami rurahebuje ntabwo ari nkuko abantu dukundana so nkuko mwami inshuti zidukunda natwe tuzikunda urukundo rwa mwami rurihariye. Rero turagushimiye cyane kuko uko bukeye tubyuka twumva urukundo rwawe bwakwira tukabyumva mwami wacu habwa icyubahiro turagushimiye cyane. Reka uyu mwanya rero tugiye kuganira ku ijambo ryawe kugira ngo turusheho kurisobanukirwa mwuka w'Imana turakwingize ngo uzuvugane natwe amagambo tuvuga uko dusoma ijambo udufashe kandi udushoboze rwose. Umushumba turamusengeye mwuka w'Imana umuganirize kugira ngo natwe tubyumve neza. Rero ibyo byose mwami ntabwo twabikora tutari kumwe nawe ugendane natwe mwami wo bidufashama Emmanuel umugirire neza umuhumugisha kandi ukomeze kumwagurira ibitekerezo n'ubwenge n'ubumenyi kugira ngo arusheho gukora umurimo wamuhamagaye neza kandi kugihe.
ugenderere mwami abo bose badukurikira ubaho umugisha nabo bagirire neza turasenze twiringiye kubyumvise mu izina rya Yesu amen amen. Mushumba twongeye kubakira kandi twishima iteka ye twabahamagaye mukatwitaba ni ukuri twumva ari by'agaciro ntabwo twabifata nk'ibintu bisanzwe ngo tubitesha agaciro tubisuzuguroya tubihereza agaciro tuvuga ngo kuba watwitabye ni ukuri ni urukundo rw'Imana ruba muri wowe rero Imana ibaha umugisha kandi bagirire neza. Reka rero dusimbuke ku ngingo yatuzanye uyu munsi hanyuma tuganire. Uyu munsi mushumba hari iteka ngiye kukubaza ndabanza nkaseka abone ndabaza batari ko ubu uriya abaseka iki ni ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana risobanurwa mu buryo butandukanye kandi rikagufasha mu buryo butandukanye. Ukuntu risobanura rangi ko mba narisomye rikamfasha hari ukuntu Umwuka Wera agenda agashyiramo kandi kantu k'uburyohe uko ndisoma nkumva ndafashijwe yunda risobanuye uhita wumva mu ubundi irindi yerekwa. Rero hari igihe abantu bibaza kenshi ese kubera iki ijambo ry'Imana rivuga gutya na gutya ariko iyo tubonye baje bakadusobanurira kurushaho turasobanukirwa no tugakora umurimo neza tudategwa. Rero hari ijambo ry'Imana nifuza ko tuganiraho mushumba rivuga riri mu gitabo cya Luka ibice 10 guhera ku murongo wa 1 kugera ku wa 3. Ndabizi wowe kubera ko Mwuka w'Imana yabiguhumekeyemo unabitubwira utanareba no muri Bibiliya. Imana yo mwijoro twese dushoboye tujye tubisobanukirwa gutyo pe. Rero ni umuhamagaro kandi ni ubuntu bw'Imana bifata igihe. Imana rero izashoboza nanjye rwose urwo rugero ndugereho kuko mba numva ari byiza cyane ariko ni ibintu umuntu yakwifuza. Hari ijambo rero tubwira muri Luka ibice 10 umurongo wa 1 avuga ngo hanyuma y'ibyo umwami Yesu atoranya abandi 70 atuma babiri ngo bamubanzirize bajye mu midugudu yose naho yendaga kujya hose. Arababwira ati ibisarurwa ni byinshi ariko abasaruzi ni bake nuko mwinginge nyiri bisarurwa ngo yohereze abasaruzi mu bisarurwa bye. Umurongo wa 3 katubwira ngo nimugende dore mbatumye mumeze nk'abana b'intama hagati y'amasega. Mushu ahangaho rero ndagira ngo tuhaganire ese ni yihe mpamvu Yesu yahisemo gutuma abantu babiri yari afite 70 kuki atavuze ati mwese nimugende mubanze mujye Nyarutarama nimurangiza mujye Kagugu nimusoza mugende mujye Kanombe musoze mujye Kicukiro kuki yavuze atoya babiri bamwe muhita abandi mujye nukubera ese nukoroshya umurimo yatagize 5 yatagize 10 kumva bari na benshi uhabyibaza. Imana ibaho umugisha. Tubanze tumenye ijambo Yesu yarivuze kuri buri ryanditse ngo yego niho honyine riri mu bindi bitabo muri Mariko muri Matayo kandi birabo 70 niho bari honyine muri Luka gusa. Okay. Ariko kugira ngo tubyumve neza mbone nicyo ndivugaho kindi nsomera Matayo igice cya 10 yego umurongo wa 1 kugera ku 5 cyihangana gusomeshe oya nta kibazo rero umusome yego ni byiza cyane kuko iyo ugenda usoma ugenda ugira experience yego muri Matayo ibice cya 10 umurongo wa 1 kugera ku 5 twumve. Ahamagara abigishwa be 12 abaha ubutware bwo kwirukana abadayimoni no gukiza indwara zose n'ubumuga bwose. Umurongo wa 10 nkomeze nkomeze umurongo wa 23 tuyihorere byo mazina babyihorere kuri 5 abo 12 sasa abo 12 Yesu arabatuma abategeka ati nimuzajye mu bapagani cyangwa mu midugudu y'Abasamariya ahubwo mujye mu ntama zazimiye
z'umuryango wa Isirayeli, nimugende mwigisha muti ubwami bwo mu ijuru buri hafi, mukize abarwayi, muzure abapfuye, mukize ababembe, mwirukane abadayimoni, mwaherewe ubusa namwe mujye mutangira ubundi. Ryagiye wa 9 nimujyane izahabu cyangwa ifeza cyangwa amakuta mu mifuka yanyu, cyangwa imvumba y'urugendo, cyangwa amakanzu 2, cyangwa inkweto, cyangwa inkoni, kuko umukozi akwiriye umutungo cyane. Amen. Mu by'ukuri iyi misiyo Yesu atanze hano muri Matayo, yego, umuntu arumva yenda kugira isano n'iriya yo muri Luka, yego, aho yatumye babiri, yego. Reka tuvuge ngo icyo bihuriyeho cya mbere ni ukuba arimo atuma, yego, arimo aratuma, yego. ariko ngo mubyumvise hano muri Matayo igice cya 10 arimo aratuma 12, yego. nifasha akantu rwose mukumve neza. Ahangaha muri Matayo igice cya 10 arimo aratuma 12, yego. Muri Luka agatuma 70, yego. Akandi kantu karimo kantu kitandukaniro, abangaba ababwiye ko batazajya mu bapagani, yego, abo muri Matayo, nimuzajye mu bapagani, ahubwo mbatumye mu ntama zazimiye z'umuryango wa Isiraheli, yego. Ndetse buyongemo n'akandi kantu kavuga ngo kandi ntimugire ikibazo cy'ibintu by'impamvu, yego, ikapu kugenda muhetse imizigo, akanza, amakoti, inkweto, amafaranga mfuka cyane ko byari n'ibiceri, mugendere mu muhungu n'ukoza akwiriye ibimutunga. Misiyo ya hano hana aho ureba ahangaha, umuntu arumva imeze nk'iyoroshye ukuntu, wumva ahangaha imeze nk'iyoroshye, nimuhumure mugende umukozi akwiriye ibimutunga, yego, kandi mugiye mu bapagani, yego, mugiye mu ntama zazimiye y'umuryango wa Isiraheli, ngo hariya hirya yavuze ko batumye nk'intama hagati y'amasega biratandukanye, abangaba ni intama zigiye mu zindi, yego, zigiye mu zindi. Bivuga iki rero? Haleluya, amen. Yesu aza, Imana dufashe tubikore muri cya gihe nyine cyacu cyo gipanze kandi bigende neza. Murabona Yesu yaje ategerejwe, yego, ategerejwe ate? Ategerejwe mu buryo bw'ubuhanuzi yari yaravuzweho, noneho kuvugwaho kwe buriya gutegereza ushobora guterwa n'ibintu bibiri cyane, yego. Icya mbere nyine ni ukuba ibintu byaravuzwe, ariko icya kabiri ni umumaro mu bitegerejemo, yego. Yesu yaravuzwe ko azaza mu isi, ko azavuka, ariko noneho azanaza akenewe, icyo gihe azaza akenewe cyane, yego, nk'uko Abisirayeli bategereje, bakeneye Mose muri Egiputa, nk'uko bakeneye kuva i Babuloni kwa Nebukadinezari imyaka 70, Yesu yaje akenewe cyane cyane, akenewe mu buryo bubiri, akenewe n'Abisirayeli, yego, ngo bazanire insinzi no kubohorwa, ariko anakenewe n'isi, yego. Niyo mpamvu mwumvise ko misiyo ya mbere iri unique, ifite umwihariko ku bwoko bw'Abisirayeli mu bari humujya. Niyo mpamvu ho usanze nta by'intama hagati y'amasega, niyo mpamvu ho usanze agira ati muhumure kugera mwikurira uruhu rw'imyenda n'ibiryo, no si ngombwa, bazabakira muri make, yego. Ariko agiye gutuma 70 mu masega, agatumva niba hari ikintu mukwiye kwitondera n'urugendo, mbatumye muri nk'intama hagati y'amasega, ugende ufite ubwenge, mwirinda
nuko batuma ari babiri reka rero nisubize iki kibazo cya mbere kibaze ngo kubera iki ariko babiri yego impamvu ya mbere nuko yigira ngo birinde ubuhamya abantu bagiye ari babiri kuva kera ubuhamya bwose kugira ngo bwemerwe bwasabaga abantu babiri cyangwa batatu ikindi ubwo ni mu gihe cyo guhamiriza umuntu yego ariko noneho jyewe na Manuel jyewe nawe twajyanye buryo ubwacu turarindana umwe bameze nk'ubereye undi ijisho abamurinzi Yesu adufashe cyane amen dushobora gukoresha umurongo uri mu Bakorinto ba kabiri igice cya 13 Abakorinto ba kabiri igice cya 13 umurongo wa mbere dore none ubu ni ubwa gatatu muzaza iwanyu rwa kabiri yego 13 umurongo wa mbere yego dore none ubu ni ubwa gatatu muzaza iwanyu ubu ni ubwa gatatu nzaza iwanyu yego dore ubu none ubu ni ubwa gatatu muzaza iwanyu mu kanwa k'abagabo babiri cyangwa batatu ijambo ryose rizahamywa urumva Pawulo aragira ati ubu ni ubwa gatatu nenda kuza iwanyu ubaye bwa gatatu ariko mu kanwa k'abagabo babiri cyangwa batatu ijambo ryose rizahamywa ni nko kuvuga ngo iminsi nzamara iwanyu yego izaba ari iminsi mushobora kumpamiriza yego ndamutse mpavuye hakagira ugira icyo ambeshyira yego mu rugendo rwanjye yego naba mfite abantu bazahamya haleluya amen muri ndi jambo babiri Yesu yabikora kugira ngo umuntu kwiherera kwe kutamworohera gukora amanyanga yego kuba ari wenyine kutamworohera gukora amanyanga kubeshya kugira umutego yagwamo bagiye bahugurana bakomezanye mwabera undi ijisho ibi byakozwe mu gice cya 13 umurongo wa kabiri cya 13 umurongo wa kabiri somera umurongo twumve ubwo basengaga umwami Imana biyiriza ubusa umwuka wera yarababwiye ati mundobanurire Barinaba na Sawuli bankorere umurimo bahamagariye urumva ko Imana itoranya Sawuli kugira ngo ajye gukora yego aha hari mu cyumba cyo bita muri Antiyokiya yego Imana yategetse ko batoranya babiri Barinaba na Sawuli ngo bajyane yego bantu b'Imana buriya wababwira umumaro Barinaba yagiriye Sawuli cyane muri izi ngendo yego urumva Sawuli nibwo yaragikizwa ari mushya kandi amateka ye mabi ya mbere yarakiri mu mitima y'abantu bamwikangagamo wa mugome urenganya abo bita ba persecutor barenganya itorero noneho Imana imushyiraho Barinaba kandi uzwi uri known kumenyere uzwi kugira ngo nibura nagera ahantu ajye abanza muhamirize yego umukuru akantu ka introduction yego introducinge nazanye mwere data umukozi w'Imana bati mwene sonde yagira ati wamwicanye yahaguruka abantu bose ngo bakabanza bakibaza ibi ni ibiki koko ahubwo turabaho yego akamusobanura noneho iyo introduction amukoreye igasasira ikiganiro Pawulo agiye gutanga ni ikiro Yesu yashakaga ko nibura nitugera ahantu umuntu ansobanura agasasira ibyanjye ijambo ry'urufunguzo akansengera gutyo somo 15:27 aho mu byakozwe twumve 17 15:27 makumyabiri na karindwi
ibyakozwe n'intumwa ibice 15 yego guhera 7 nuko dutumye Yuda na Sila nabo ubwabo bazababwira n'ururimi bimwe n'ibi. Nanone mu gutuma Yuda na Sila tubatumye bangahe? Ari babiri. Nibageraho bazababwira. Yego. Kandi bazababwira umuhumure bizaba ari ibintu byumvikana. Yego. Amen, amen. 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 Abo bose wumva nta kindi cyabiteraga kugira ngo nibura buri muntu arinde ubuhamya bw'undi. Tuvuye mu rugendo hakaba hagira ikintu bakubeshyira. Yego. Mbe hafi aho. Yego. Mvuga ukuri oya murabeshya. Oya. Nta ubarijoro nkoriraye twahagurutsa aha. Twaragendanye. Nta munsi numwe wusa. Yego. Twirutse tutari kumwe mu murimo. Mana ishimwe cyane. Amen. Icyo giro biroroha cyane guhamya no guhesha ubuhamya mugenzi wanjye. Amen. Noneho nyero kujye ku murongo 39 no 40 aho nyine ahanga muri cya gice cya 15 umurongo wa 39 no 40 39 39 nuko bagira intonganya nyinshi bituma batandukana. Barinaba ajyana Mariko asukiraho arambuka afata Ikupuro. Paulo nawe atoranya Sila avayo bene data bamaze kumuragiza ubuntu bw'umwami Yesu. Nakoze cyane. Amen. Urumva ko ahangaha ni cyagiye Barinaba n'Imana biratangaje ariko ngiye ikintu reka muri gukimbabaza cyagintera ubwoba ni ukundi ibintu by'Imana ngiye kugira ngo rikomeye. Yego. Iyibona tutazabyumva mushiki wanjye buretse iyibona ko ibintu bitazaba byiza tutazabyumva ahubwo d'abord tutazabyumva. Yego. Wa mugani ntibizaba byiza bidukomezanya. Yego. Barinaba na Sawuli nibagiye gute nibakomezanya. Yego. Kandi rero bigasanga kubatanya nabyo ni kizaba ari ikintu kiba skandal. Kanze nkwereke noneho. Yemera kantu igifaransa kita désaccord. Kutumvikana kudahuza. Yego, kudahuza ku kintu runaka. Ako kantu gusa kamwe batahujeho. Yego. Gatuma batandukana. Mwami Yesu Kristo. Ubu se ko Sawuli atandukanye na Barinaba ari wajyaga mwintroducinga ubu Barinaba aragenda ate? Paulo biramugenda gute? Kandi babiri bagomba kugenda ari nk'abangahe? Babiri. None icyo gihe ikintu bari bapfuye utwa Mariko. Hari igihe nize kubiganira ibi. Yego, ugize kubiganira ndabyibuka. Bari bapfuye Mariko. Barinaba Paulo tumaze tugenda ndeko mu byukuri datangaye kubona kirakabura kari gutya ubu kamara ukwezi ukamara 2 ukamara umwaka. Buracyara kari Mariko. Niyo komeze rero. Mariko tugiye kujya twigendanira. Reka. Mpe. Uwo mwanya rwose Barinaba yifatira Mariko kuri wazajya bigendanira. Aho ibyo bintu bijya biba pastor. Bijya biba. Urumva byumvise? Ndabyumvise cyane. Iba tugira ngo enami inshuti wari ufite. Yego. Mwabanye. Nakoranye umurimo igute. Kandi igute gusezeye ye gutabucece ngo yoboye. Ntabwo ari kunyuma. Bigitumva. Twagendanye igihe. Uwo mwanya Barinaba ati nanjye uramutse utaye Mariko kawumureze Mari turajyana nawe nagira ashaka undi. Ikintu gitangaje rero nababwiraga n'ukuntu uwo mwanya Paulo nibwo yashatse Silasi ariwe Sila yego akimara kabigite kumurikira cyangwa kumwiyegereza barakomezanya. Barinaba n'abacanga hana Mariko yego biracana na Silasi mu minsi mike uwo Sila
niwe wabaye inkomoko yo guhura na Timoteyo. Niwe wabaye nk'umuhuza wa Paulo na Timoteyo. Yego. Kuko Silasi ariko Mana yanjye nuko mvuga Imana muri ibyo byose iragira ngo na Yohani wahimbwe Mariko akomere mu murimo. Yego. Ariko rero gasanga ntabwo azakomera mu murimo akiri kumwe nande na Sawuli ariwe Paulo. Yego. Azakomera ari uko ahuye nande na Barinaba uzi kwintroducinga abantu nk'abo bashya. Muri ndi jambo muri Paulo yari ameze nk'umuntu ugiye kugenda abyara amatorero ikintu cya missionnaria. Ariko utaba umushumba ugumye hamwe. Yego. Ikiri Imana yashakaga gukomeza agende. Burya kandi bavuye hariya we na Sila barafungwa. Nakoze ati kuki Imana nzi ko bafungwa bakiri kumwe na Barinaba. Nihurizo. Ako ntari ndiri muri komeye. Nuko biriva ko imbaraga z'abafunguye iryo joro zavuye mu guhimbaza Imana kwabo bombi. Sila na Paulo. Kandi muri ibyo yari Silasi. Silasi ntabwo ari umwigisha. Yesu adufashe cyane. Amen. Babiri rero nicyo nyina bahereye imirongo n'ubunye mwumva impamvu ya babiri. Cyo cya 17 cyakoze n'umwa murongo 14. Ijambo ry'Imana. Cyo cya 17 murongo 14. Uwo mwanya bene data boherereza Paulo ngo aveyo ajye ku nyanja. Ariko Sila na Timoteyo basigarayo. Abyumvise noneho nabo baratandukanye. Bimwe navuga mu mwanya kubera ko dufite Imana iturebera imbere. Yego. Ikaturebera kure. Yego. Ikaturebera our future. Haba mu buzima busanzwe no mu murimo. Yego. Kuko Imana ifite ukuntu ndimo ndafashwa ariko. Imana ifite ukuntu ihuza ubuzima bwawe busanzwe. Yego. Aho nivuga ubuzima bwawe busanzwe rero mba mvuga ukubayeho. Yego. Ukuteye. Unyumve nkurikire neza. Ukubayeho. Ukuteye. Yego. Ibyo bintu Imana bifata ikihuza n'umurimo. Yego. Yarinze kandi n'uwo murimo nawo ikabihuza n'igihe uwo murimo uri mu gukorwamo. Umurimo kugeze mu gihe kimeze kucyana gutya giteye gitya. Aha hantu umurimo urakenera umuntu umeze gute? Uwo muntu arabateye gute? Araba ari umuntu ujandajanda se cyangwa ugira umwete? Araba ari umuntu usubeze mbese aho ngaho wumve ngo niyo mpamvu basezereye Paulo ko tubwiye hangaha yawute uwo mwanya bene data bohereza Paulo ngo aveyo ajye ku nyanja. Ariko Sila na Timoteyo basigarayo. Yego. Nababwiye mu kanya ngo ikintu cyo kuba Paulo atandukanye na Barinaba akaba ajyanye nande na Silasi ariwe Sila kizaba intermediaire, kizaba umurongo mpuza uzamuhuza na Timoteyo. None reba umumaro bigize. Silasi na Timoteyo niyo basigaye. Yego. Ahora aragiye ubwo. Murebe namwe igihe Paulo yakirijwe. Nukuri. Murebe abantu amaze gutandukana nabo. Bamwe bagatandukana na nabi. Bamwe bagatandukana nabi. Abandi bagahura neza. Ariko byose intego no kugira ngo uko Paulo azakomeza mu murongo Imana imushakamo hajye hagira usigara aho yarari. Paulo ni missionnaire. Niko Imana imuhamagaye imuzi. Irashaka ko mu gihe azajya agenda avuye muri Antiyokiya agiye Kupuro hagire usigara. Navi Kupuro agiye ku nyanja hagire abasigara. Nava ku nyanja agiye muri ahanaha hagire abasigara. Nazagera aho bitaza za Ifurujani Ponto aho hose agira abasigara. Umugambi w'Imana
urukoza yigenda ariko agasiga abonye umuntu baratangaye batangaye ukuntu ageze hariya aho bita Philippine Macedonia ukuntu Imana yamuhaye Epafrodito twize kubyigaho Epafrodito gusa akizwa mu cyumba aho ngaho kwa Rudiya kandi amusigira itorero amusigira icyumba cyaho Yesu arabaha umugisha b'impamvu ya babiri ko kugira ngo Imana irinde ubuhamya umukozi w'Imana wese usengukijijwe akwiriye kugira ikintu kimurindira ubuhamya akagira ubwe uko aburinda akagira n'umuntu wamuhamiriza b'impamvu ya babiri amen Imana ibaha umugisha cyane mushumba nukuri birumvikana kandi nukuri ndumva mfashijwe nsobanukiwe neza impamvu ya babiri kuko umwe yagenda bakamwihirana kandi ikindi nuko bamwe batumye mu masega hagati y'amasega bivuze ngo kugenda uri wenyine wanaburirayo ntibamenye irengero icyo cyo mu masega nicyo tuzakurikizaho tuzakurikizaho tuzari impamvu yavuga ngo batumye intama bafite amasega nukuri kandi hari abandi yatumye ko bagiye mu ntama zazimiza umuryango wa Israel mushumba murakoze cyane Imana ibaha umugisha mbere yuko tujya ku kibazo cya kabiri hari icyo wakongeraho kuri iki kibazo cya mbere icyo nakongeraho nuko muzabirebe mu bintu byose no mu matungo akenshi agenda arabirabiri no mu nyamaswa zigenda arebye muzabirebe ku muhanda muzasanga abapolisi bakora umutekano ku muhanda ni babiri ntabwo wasanga umwe ngo bafatikanye buryo bafatikanye umwe abijisho ry'undi mbese buri muntu ari ruhanya bw'undi rero turakomeza n'ikindi icyo wari ugiye kumbaza kindi yego murakoze cyane